harimo icyo twita discipline tactique. Discipline tactique ni iki? Mu byukuri kuba kutugeza uyu munsi hatarabaho gutandukana gufatika kwa bakinnyi nibura babiri ba mbere ni ukekana ko sinavuga ngo nuko ku ruhande rumwe navuga ko ikomeye kuba begeranye ariko noneho hari ikintu kikoye kirimo cyo kuba bite n'uko umuntu abyutse niko ari gukina ni ukuvuga ngo ikindi ni uko turi di Rwanda ubundi abakinnyi bakomeye barebera mu isura kuvuga ngo reka nyikoreshe nk'imyitozo iyo ukoresha isigaranwa nk'imyitozo rero wowe ikintu kubyumva urugero ejo Froome agenda ntabwo yagiye kubera ko ashaka gutsinda etape oya we icyo ashaka kureba avuga ngo nakora break ya kilometero 100 bigakunda nuko icyo gihe rero ntabwo umuntu ari gukina isiganwa ahubwo ari kugerageza ibintu nukuvuga ngo iyo ataza gutobokesha byashoboka ko yagiye gute yari bugereyo icyo gihe rero iyo ni discipline tactique kubera ko ntabwo ari ibintu biri gufavoriza umuntu kugira ngo ajye gukina icyo gihe rero abasigaye barakina kugira ngo bazane Froome kuko Froome akomeye bituma bakina ibintu bategeze batekereza nk'uyu munsi Matteo Baderati ni umukinnyi ikipe ye imara atumirwa muri ino minsi mu masiganwa ya World Tour ni ukuvuga ngo agomba kugerageza magazine kugira ngo nze gukina kuko mu ikipe ye afitemo abakinnyi bakomeye harimo abakinnyi batwaye ama etape akomeye mu mukino twe Tour du Rwanda etape ya ndibuka mu Butaliyani bafitemo abakinnyi nka ba Joroscoff yatwaye etape za Tour du Rwanda 2017 bivuze ngo arimo arashaka kwipurasa ku ikipe ikomeye gukina amasiganwa akomeye birimo biratuma rero abakinnyi bakina reka mbikore nk'imyitozo none ariko kubera ko nzaba mfite abakinnyi bakomeye muri World Tour byereka pushing ndebe ko ndibugereyo icyo ni kimwe none ikindi birasa nk'aho mu by'ukuri kugeza ngo Tour du Rwanda yo nge navuga ko nubwo uyu musore w'umufaransa yambaye ntabwo umpa amahirwe yo kwitwara ni amasegonda abiri kandi nyuma afite igitutu gikomeye cy'ikipe ya Terengano niba ari gusigana na Toye Budiak amasegonda abiri hakaba hari umukinnyi nka Eyobe uri ku mwanya wa gatanu uri gusiga amasegonda 11 ni ukuvuga ngo isiganwa tugiye kujyamo noneho tugiye kujya mu isiganwa rikemo ibice bibiri igice cya mbere harakina abakinnyi batakaye bari kujya gushaka ama etape ariko noneho hazi ikindi gice cya kabiri cy'abakinnyi gukina Classement General kubera ko kugeza ubu ngubu niba dufite abakinnyi navuga ngo kugera ku mukinnyi wa 17 amakinnyi 17 bari mu minota n'amasegonda 11 aba bafite amahirwe muri etape yisigaye kuba yatwara Tour du Rwanda iyo rero babandi basigaye bagiye peloto yo ikora kugira ngo ya peloto yatakana cyaka gushyiramo ibihe rimwe n'imwe gatuma abagiye bidakunda niyo mpamvu ubona twatangiye kugira ahantu breakaway zitsinda ku munsi w'ejo breakaway yaratsinze nubwo navuga ngo ntabwo yatsinze neza kuko uwabaye wa kabiri yagiye tukiri muri za Mukamira uyu munsi navuga ngo breakaway yatsinze icyo rero ni igisobanuro cy'uko turi amaze gucika mu bice bibiri aho navuga ngo noneho tugiye kureba ahantu abakinnyi bamwe batsinda hakashyira iminota 3 turi kureba abandi gukina mayo jone kugeza ubu rero navuga ngo ni byiza ariko Terengano iratwara Tour du Rwanda dusigaje abanyarwanda babiri bonyine bafite ubushobozi bwo gutwara etape ya Tour du Rwanda umwe ni Niyonkuru Samuel bigoye amahirwe ni 15% bitewe n'iki ni experience nkeya peloto pesi yisiganwa iri hejuru cyane aho navuga ko ni ibintu bigoye cyane ufite ubushobozi rero ni Moza Eric aramutse agiye gushaka etape yakore ikosa agahita ava muri top 10 kuri Eric Kabenzi ibyiza ni ugukomeza gutekereza kuri Classement General akareba uburyo kugeza ubu ngubu niba yazamutse akaba ageze ku mwanya wa gatatu mu segonda 11 ni gute nibura nari ukuntu nazamuka nkajya imbere ya 11 kujya imbere ya 11 yaba ari gushaka podium ubu rero podium irashimishije kurusha kujya gushaka etape wajya gushaka etape urumva uraza kuri ama attaque bakugarure utakaze ibihe utakaze ya Classement ya top 10 nurangiza ibyiza rero ahangaha ni ukoresha imibare kuko etape bike yari ishatse etape ishakira kumenyetera David Yeman waje ari we leader ariko nyuma aza gutakara kwe rero kugeza ubu ngubu bamaze kujya ku minota 31 uwo ni ugomba kujya muri attaque ahubwo noneho Eric akaba ari utsinda etape ariko igihe cyose habaye amakosa kuri bari abakinnyi b'abajisi kugeza ubu rero navuga ngo Terengano ifite amahirwe menshi yo kuza kwataka ikipe ya Total noneho kubera ko n'abakinnyi babo bamaze kuba bake bikaba ikibazo noneho kuba afite abakinnyi bari mu class babiri bigakora ntekereza ko ku munyarwanda ariko abantu babyumve neza mu myaka itatu iri imbere dushobora kutabona ikipe y'igihugu y'u Rwanda ikina Tour du Rwanda bitewe n'amategeko kuko amategeko ahagana ni uko iri siganwa ni porofesiyoneri nta gisobanuro kivuga ngo umukinnyi mu kipe y'igihugu rwa mu professionnel ya kuko ntabwo ari mu professionnel ntabwo ari umukinnyi utari mu professionnel nka Vainqueur ujya kumukisha na Froome iyo ni icyarubozo ubona ko mu myaka itatu iri imbere
aho tugana twagumye ko afite umukinnyi umwe mu Rwanda ukina turu di Rwanda Moza Eric kwe makina equipe nibura iri pro uko nta wenda nabakinnyi wa Master ariko wajya kureba imiterere y'isiganwa niki biragwe ko Master yakina turu di Rwanda mu gihe cyatabaye kwikuramo kwa Algeria cyangwa se ikipe iri continent